turabona ikijemo wese abakunzi ba Effective Family ndetse na KJ Pro TV tubahaye ikaze muri iki kiganiro tugiye kugirana n'umuvandimwe ndetse n'inshuti yacu Nkomezi Rumenera nk'uko yabibwiye ndibaza ko ni benshi mumaze kumumenya kuri uyu murongo wa Effective Family turimo turaganira ibintu byinshi byubaka umuryango kuri mwese mumaze kudukurikira ndumva mumaze kumenya umurongo twafashe tubahaye ikaze rero mwe muri hafi ndetse n'abari kure mu migabane myinshi itandukanye tubahaye ikaze kugira ngo tuganire muri hafi imitima yanyu yegeranye rwose natwe kandi turabishimiye cyane tubabwira tuti abantu mwese mumeze neza mukomeze mugubwe neza abatameze neza namwe Uwiteka bahorohereze kugira ngo ubuzima bwanyu ugubwe neza tuguhaye ikaze bwana Nkomezi murakoze kuduha ikaze mumeze neza ino tumeze neza akazuba karatse karatse ariko akino gakaba karimo kabeho ariko uyu munsi kari katse sino mujya muhinga zose birakorwa birakorwa rero ukeneye guhinga arahinga ukeneye korora yo korora kakavura ko gukubita isuka hasi karahaba rwose ni byiza cyane yego uyu munsi rero twongeye kukwegera kugira ngo tuganire ku bijyanye ndetse n'ikiganiro twari twagize ubushize twakomeje tuganira ku bijyanye n'imiryango kandi nifuza ko twakomeza kugira ngo umuryango cyangwa se abantu bakunze kugira ngo imiryango igubwe neza abantu babyifuza bungukiremo inama nyinshi zitandukanye ku bitekerezo twagiye dutanga twabanjirije ku musingi w'umuryango ndetse tuza ku nkingi z'imiryango ubu rero wari watubwiye ku nkingi ya mbere y'umuryango urongera utubwire inkingi ya kabiri y'umuryango niyo wari wadusezeranyije ubwo dushonje duhishiwe inkingi wadusezeranyije ya kabiri yo ni iyihe yawe rwose utubwira inkingi ya kabiri uko uyumva maze usobanure ufite umwanya murakoze cyane ko batadukurikiranye ubushize twavuze kuko umuryango tuzagenda tuganira ibyofasha nyine kugira ngo abantu bagire imiryango mizima ari ibyo dushoboye ibyo tutazoshobora tuzobishakira ababishoboye kugira ngo baze bace kuri izi mbuga zacu n'abantu nyine bakomeze bubaka imiryango twavuze kuko urufatiro rw'umuryango cyangwa se umusingi ari ukumenya Imana inkingi ya mbere twavuze kuko ari ukwimenya abatara dukurikiranye bagende bakurikirane kuri ibyo biganiro byacu baramenya byinshi hejuru y'uko twavuze rero yo kwimenya inkingi ya kabiri ni ukumenya mugenzi wawe nituvuga mugenzi wawe wumve umugabo n'umugore cyangwa se umukobwa n'umuhungu bagiye kubaka urwo rugo warangije kumenya Imana biroroshe kwimenya noneho warangiza kwimenya shakisha ukuntu umenya mugenzi wawe twaravuze ngo ukeneye ni ugukwiriye si uwo wifuza kuko twavuze Adamu navuze ko ari ubusesenguzi bwanje njenyine atari ko bibiliya ivuga icyatumye Adamu Imana imusinziriza ubuticura bibiliya zivuga ngo ni usingisi muzito iriya anestezi Imana yateye Adamu mu busesenguzi bwanje kwari ukugira ngo Adamu adahitiramo Imana umufasha Adamu yifuza
kandi urabizi ijisho ry'umugabo ijisho ry'umugabo yahitagamwe uwo yifuza ariko kubera ku Imana yari keneye kumuhumukwiriye iramusinziriza noneho nawe ukeneye guhitamwo ugukwiriye wamaze kwimenya shakisha ukuntu umenya mugenzi wawe mugenzi wawe kumumenya ijambo rya mbere no kumenya nawe ko muhuriye mu kumenya Imana niyo jambo rya mbere ugomba kumenya kuri mugenzi wawe no kumenya ko muhuriye kumenya Imana mufitanye isano mu Mana yego ni jambo rya mbere kandi kurigenzura ugenzuza ijambo ry'Imana ugenzuza ibyo ubona hanze no kugenzuza ijambo ry'Imana habe natwe ubwacu umutima wacu ntitugomba kugenzuza umutima wacu bibiri zivuga ngo umutima urashukana kurusha ibindi byose umutima wawe nuwugenzuza umutima wawe uzoba wibeshe ariko umutima wawe ugenzuza ijambo ry'Imana na mugenzi wawe kugira ngo umenye ko muhuriye mu kumenya Imana umugenzuza Bibiliya ijambo ry'Imana niyo mashine izipima uburwayi bwacu iryo ijambo rya mbere umenya kuri mugenzi wawe ijambo rya kabiri umenya kuri mugenzi wawe ni inkomoko ye ni nayo dutindaho cyane inkomoko ye inkomoko ye tuvuze na ababyeyi be nta muntu ubaho utagira inkomoko yego ibi bivuga ngo Melkisedeki ni utarogera nyina na se ariko abandi bose babaho bagira nyina na se yego nubwo batokurera ariko barakubyaye ugira ibyago ukabapfusha ugira ibyago bakaguta ariko nta muntu ukivejuru ubaho nta cimeza ubaho umuntu wese agiraho akomoka iyo nkomoko niyo twatuvuga ngo tuganire uyu munsi hano reka hano muri Amerika niho nje natangiriye kuja ku bitaro muri Afrika najaga ku bitaro gusura abantu Nabaye kutara gusura abantu. Oya. Na hano si nkunda kurwara cyane ariko nkunda kuja kwipimisha. Ariko uko ngiye ku bitaro. Mbere yuko muganga ncisha muri MRI cyacuma gihebuje. Yego. Azabanje akancisha muri MRI yo mwacu. Yo mwacu. Akambaza ngo ese nyoko cangwe so hari wigeze kurwara indwara. Abo muvukana arubigeze kurwara indwara so gukuru na nyogokuru urabazi wagize umugisha wo kubabona none se iyi ndwara tugiye twatuza kugupima ifite histoire iwanyu none umve muganga ufite MRI ufite bya bipimo bindi byose bya scanner ariko akabanza kumenya iso na nyoko nibande akagupima ariko agendereye kuri sona nyoko inkomoko inkomoko y'umuntu turayirengagiza ariko iraremereye hano muri Amerika umaze kuhamenyera nawe iyo ugiye gusaba akazi iri application zaniga mu bintu byinshi simperuka application akazi mfite ubu ngubu nkamaze mu myaka 11 simperuka kwapurika ariko igihe twageze ino cyageye cha economy yari ipfuye 2008 Obama na Bush ba Obama yinjira Bush hasohoka twarapurise kweri twarapurise kweri muri application babanze ikintu cyitwa ngo ni personal information iyo muri personal information na amazina yawe address yawe
social security yawe, driver license number, mbese details zikureba wewe. Mbese no muri zo details zikureba harimo na agenda yawe. Umugore cyangwa se umugabo. Nyuma ya iyo ngiyo bakahashira education. Nico gikurikiraho. Nyuma ya education bakahashira skills na experience. Munsi yaho bazabaje kuri reference. Ni bande bantu ni hehe wakoze. Iyi reference ni ndese bari aho yigeze gukora aho heruka gukora tukubahamagara tukababaza impamvu bavuye muri kare akazi. Nyuma bagenda bakurikiranya ibintu byinshi hano muri Amerika ho bagira n'uruhu. Urumu black, urumu Spanish, urumu white, urumu benuko. Uzugenda uhuzuza. Yigeze kuba umusirikare. Barangiza application yonyine. Ntihaze. Bakagufata drug test. Background check. Mbese ikiganiro cyacu nimushake mureke tucite background check. Bagafata icyitwa background check. Yes. Barangiza bakagutraininga mu kazi. Yego. Bakakubaza ni muri interview, bakagukoresha na interview. Muri interview akakubaza ngo se ni iyi mpindu kutuzaniye. Yego. Ko dukeneye abakozi ni iki gishasha udushaka hahe babaza byinshi ukeneye kusohembwa ngahe ni detay nyinshi ariko ibyo bintu ko barabikorera umuntu bashobora kwirukana ejo yakoze amakosa kandi ntibatinze kandi ntibabesha bahamagara irya wigeze gukora ubushize kakazi kawuheruka baza bakubwira ngo duweze nko tuzitune dutanu wigeze gukora bashyemwa na nationalite urumunyamerika cyangwa se nturumunyamerika ariko bahagahakikisha ko wa muntu wigeze kugukoresha urya mukoresha wawe uheruka bamuhamagaye bagasubira bakabaza detaye ntuzi umenyeje bagiye kubaza ku muntu bashobora kwirukana umunsi umwe ariko abo tugiye gushakana tudafite gutandukana twabemera mana arakaramata sibyo kuba ngubu bavuga ngo gatakaze valeur ariko principe ni principe yego twe twemera imana arakaramata wahura gusa n'umuntu muri college cyangwa se high school cyangwa muri korale cyangwa muri business wamubona ukamushimba ngo ngo namukunze ngo ndeka mujane ntubaze inkomoko y'uwo muntu yego inkomoko y'umuntu iraremereye ni nacho ba data baturushaga badata bashakiwe abagore na base kandi base reka mbe nkugusubiza inyuma gato yego tutarajya ku nkomoko wari ukomoze wari ukomoye ku idini yego se ku myemerere yego myemerere excuse myemerere ni ikifasha ku kugira ngo umuntu abe yabe inkingi nziza y'urugo niki imyemerere yabifasha kuko hari igihe umuntu mwaba mudahuje imyemerere atemera bibiliya yemera korani cyangwa ari umuyahudi kazi yego akaba yakubaka yego ukaba yaba inkingi nziza y'urugo imyemerere niki ije gufasha ku buryo yatuma igenderwaho kugira ngo yubake urugo ubushize twavuze ko inkingi ikura imbaraga
kurufatiro edakura imbaraga ku gisenge kandi gisenge kirengezwa n'inkingi zisumbana kiragogoma kandi ugasanga cyane inkingi ndende iraremererwe cyane rero abantu batasangiye inkomoko kumenya Imana bombi iyo ni conflit yemewe conflit yemewe biragoye bashobo bibaho usibye ko bitashoboka tuvuge nka bene wacu baba bizera mahome abayisilamu yego iyo barakubwira ngo hindura idini yego no dahindura idini sinshaka kafiri yego abakristo nitwe dushaka kugira freedom ariko nukubera ko tudafashe abenshi muri twe tudafashe ubushize navuze kuko navuze ijambo y'Imana ko ari ryo rikomeye aba bacu reka mbagarukeho ico baturusha ni ijambo umwana wabo aravuka bakamujana muri madrasa yego akiga ideologie yose y'idini twebwe ugasanga gusana amateraniro no gutaha ni nayo mpamvu nigeze kubibwira umuntu umwe ndamubwira ngo uwo fata abakristo simpantukisha bagenzi bacu uwo fata abakristo abatubana bidini yego bataraba mu mutima yego icumi akababwira ngo ngiye kubarasa uwihakana Imana simurasa ukomeza mu mahame yo kwemera Imana araraswa hosigara babiri umunani bagahunga yego ariko barabye ne wacu baciye muri madrasa bonka ideologie yose y'idini icumi ryabo ryoraswa tanumwe wosohoka abakwihakana Imana kubera iki barigishijwe ijambo arabana baja muri madrasa ariko twebwe ubwacu tukabifata legere niyo mpamvu mpaye mvuga ngo umukristu w'idini bo muri twe yona kwemera gushaka kuba dahujije idini kubera kuko iwe nibyo yemera ni babiri ariko umuntu wemezanya nibyo yemera bakabumwe ntiyoza n'undi utemera bijya yemera kuko abazi kuko umusingi w'urugo inkingi ibigiye kugogoma yego iyo kubyarira abana mu bana mu bundi buzima busanzwe ariko kubera ko umuntu abamwe bikibi yego bibiravuga ngo byose ko ari bitatu birindwe umwuka ubugingo n'umubiri ngo birindwe ngo hatagira ikiboneka ho mugayo yego ariko rero ukavugaga ngo ugiye kuzana umugore gusa cyangwa se umugabo muri bezwe z'umubiri ariko harimo umwuka n'ubugengo rero abadahujije imyemerere nubwo mwoshakana biragoye yego yego sinzi niba kuri icyo kibazo wacu ntangiye kunyurwa tutajya ku nkomoko yego twari tuvuze ngo inkomoko inkomoko nayo yadusobanura niba ni inkomoko y'ubwoko ni inkomoko y'uruhu ni inkomoko ya karere nkuko wavuga uti ugomba gushaka umunyafurika cyangwa umunyamerika umunyaziya yes utandukire cyangwa ubwoko runaka ni inkomoko ya karere cyangwa ni inkomoko y'idini runaka ni ya karere nayo igira influence ni y'uruhu nayo igira influence mu mico yego nubwo tuvuze ko inzu yabashakanye ari Imana ari ku muco traditionnel kigomba gutakara ihabwa agaciro kuko imigenzo uko abantu bagenzaga mu karere runaka abandi bagenzaga mu karere runaka kiwubimuziza ariko bimenye kugira ngo nimubana tukabisitareho
Yego. Sinzi niba wantegereye. Ntubimuzize. Ariko ikubereye information. None se kuki kuki bafata zino information zose z'akazi kandi bazi ngo baraguha akazi. Nabahaye diplome yanje, nabahaye CV yanje ko barabona mfite imbaraga zo gukora akazi. Ariko bagasubira inyuma guhamagara umukoresha wanje. Behavior y'uyu muntu mu kazi ni inyaraki. Rero inkomoko ya karere, inkomoko y'uruhu, inkomoko y'igihugu n'imigabane. Simpaye mvuga ngo ntimugashakane. Ariko iyi information imenye kugira ngo uyiinforme neza utazositaranaho no wanyu. Umubwire ngo twe nuko iwacu twatugenza twebwe nuko iwacu twatugenza tuvuge ku rugero dufite abakobwa bacu bamwe bamaze gushakana abazungu hano nubwo ubushize twavuze mu kiganiro gishize tuvuga ko abazungu batazabakwa ariko iyo bakoye umunyafurika barakwa yes umunyafurika aramubwira ngo twebwe tuzadukwa wa munyafurika wa muzungu akavuga ngo mukiva ariko iwanyu muza mubigenza reka tubikore none nashatse simpaye mvuga ngo ntimugashakane ariko banza umumenye uyu mugiye gushakana mumenye nakoresha ijambo kumumenya sinakoresha ijambo kumwanga no kumumenya noneho tugaruke ku nkomoko mu nzu mu kirambi twanze akarere turakarangije n'uruhu tugaruke mu nkomoko mu nzu mu kirambi aho niho hari fundo ya byose nari nawangaruye mpaye mvuga ngo ababyeyi ba data bashakiwe abagore nabase yego mu busanzwe habengukwa nyoko bukwe yego hagashakwa umukobwa we yes ego ariko nyoko bukwe atarabengukwa kubenga ku muryango iyo muryango wanyu tarabengukwa ngo babone utabenze yego tugomba gusabwa mu mugene cyangwa nimba umugene asabwa muri ya mu muzane muzi uwariwe noneho nyoko uko abenzwe nyoko uko abenzwe n'umugene ashobora kubengwa kubera kuko umugeni mukuru umugeni mwiza ni nyokobukwe yego umukwe muzima yego wa mukobwa we umukwe muzima ni sobukwe uko uko umuhungu ugiye gushaka yabanye na se yego niwe mugabo muzima ngeze kukabazo nigeze kubaza mburi gisubizo ariko nibi nariko ntekereza karabazaga ngo kuki zaba data zararagazisha yego bwaca zikazima ariko izacu zirimo kurarazisha bwaca zigakongoka na kandi ko kabazo nariko mbaza abasaza bamwe baranshubije abandi ntibanshubije ariko umuntu wese nubwo umuntu ari umwihariko ariko agira inkomoko agira inkomoko nibyo nje uyu ukungana n'imyaka yanje muri nje harimo uruhinja rwa mama na data uruhinja rumeze rute reka nkwereke akankwereke ntuzi kano kanto sinzi nimba kamera ihaye kabona iyi ni sahani sinzi wanyu ngene muza muyita uyu ni nje muni ndani yego harimo aka agahinja kayo yego harimo akana kayo yego ngaka karafundikiye kandi birasa aka kandu na kazanye kugira ngo nkereke nk'umufano yego aka kandu yego kaba muri buri muntu wese kuva aho watangiriye kumenya ubwenge
njawe nza nibuka ko nabumenye ndi mu ahitwa mu Rugarama yego no mu Karongi mhm kuvugo kuvuwo munsi yego kugeza none mhm niho handu nza nibuka ubwenge bwanje bukiri fresh yego turahava tuja mu bijombo ku ndondo mhm ndahava nja muri Kenya mpamara imyaka 2 mhm mbona kuza hano yego tekereza ku ko nta munsi numwe hano muri America ndarota muri Kenya mhm sindarota muri America mhm kandi shobora kurota turi kumwe nawe hano muri America shobora kurota ndi kumwe nawe ariko nkama kujana ku ndondi wacu mukarota muri mwe kama ya misozi wacu kabare mbona twa tuzamuka mu ya materaniro twabaga mwe wacu nkagukura hano neza urebe nk'uyu mwana wanje bavuke hano kabona turi kumwe nawe mu bijombo ariko sindabona turi kumwe nawe hano mu nzozi kubera iki ako ni kakana kano gatipe no no ho wewe waje gufiance umuhungu cyangwa umukobwa arafundikiye ukabona hano arakuze rwose arakuze nabyise amazina eh amazina nabyise uyu uyu giye gushaka yitwa attractive uyu uba uyu mwana wa nyina na se yitwa active kubumva imvugo nakoresheje yego uyu ni attractive yego wa muhungu wibizigira yego wa mukobwa wa mataye yego wa mukobwa w'inzobe zimwe zitange guhindurwa zimwe zitange guhindurwa nizi ariko katuvuge ze rya zinyanda ezidahanda yanzobe idahanda tariyo muri muri sa muri sa eh sauna muri sauna wa muhungu wateruye ibyuma cangwe se ufite ibigango byiwe originale n'uyu kandi uyu niwe njewe nise attractive yes ariko ni nawe wo ufiance yego ni nawe wo ubona ni nawe ubwira abantu ngo nabonye fi agiye uyu mvuze kuko uyu nguyu ari attractive ariko uko kuba attractive kwiwe yego niko gutuma uvuga ngo ni mwiza ni boga reka nkoresha amateri magasore bari mu gukoresha yego niwe numva nje twobana ntamubonye numva ubuzima bwo hagarara kandi nawe muyahaya kwereka yego ariko kano gahungu kendani n'agakobwa ka nyina na se ntakakwereka ntakakwereka ariko nje niko nise active yes reka kubwire kuko uwo muntu ukuraza kwijoro kubera attractive yes atari active urugo ntirwuba noneho ntakwereka kana yego ariko ni mugera mu rugo eh aka niko kazokora aha kamwe kubwana kuhinja rwa nyina ruba muri wewe noneho gituma kana ariko kazokora yego aka gafundiki ntuzi hano karafundiki yego tiyakakweresa kafundikiye tiyakakweresa eh kandi gafundiki kandi kari n'indani kandi kari ndani muri attractive yes kandi burasa yego ariko nagera mu rugo kandi kakabona gatoyi aha kakaba gatoyi ariko nagera mu rugo azogafundura kazatangira kwigaragaza azogafundura kaze hejuru azoza kubwira ngo mama suku mama suku yambwiye suku yaruraga suku papa yameraga reka kubwira umugani naje ngo umugani n'amakuru y'ukuri umugabo umwe muri Tanzania yarashase mari kushaka umugore umugore yaje guteka agateka igice kibikwiriye gutekwa niba umugabo yaguze ikiro kimwe cy'inyama yego kigomba gutekwa uwo munsi akagicamo kabiri yego niba yaguze isamaki akagicamo kabiri none umugabo wabakira umugeni ntiya yanga kubimubaza ngo bamaze kumenyerana umugabo arimoza ati se ni ibiki kuza uteka igice cy'ibyo twakagombye guteka ni ukubereke ngo niko
nabonye mama yagiraga kubwana karaje active karaje active karaje karaza kajya kana karaza noneho atiriko nabonaga mama yabigenza yego ngo guce batoye urugenzi bagiye kubaza nyina kubera iki watekaga igice yego cibyo twakagombye guteka yego nyina aramubwira ngo nanje niko mama yabiraga bagira imana basanga nyina ariwe nyira ku uyu mukobwa akiriho aracariho baragenda baja kwa nyirakuru yego ngo bagire kwa nyirakuru ngo bamubaze nyirakuru yababwiye ibintu bitandukanye nibyo ngibyo nyirakuru yababwira ngo cyatuma natekaga igice kibigombaga gutekwa nuko nageraga isafuriya yo isafuriya yanjye yo guteka yari nto cyane bikomeza yo umuco bikomeza noneho ga ya safuriya ntoya abakobwa b'uyu mugore hose bashatswe bagenda bayigira nto kagahinja tekereza n'umugore n'umugore w'umukecuru ushingiye ariko arakora uko nyina yakoraga niyo mpamvu ba data bashakaga kane yego ba data kura kudushakira umugore cyangwa umuhungu naka bashakaga babanzaga kumenya indani nyina w'uyu mwana ni wa kananani nyirakuru w'uriya mwana ninde ni muntu ki ni ihe migenzo ye ni ihe miziro ye yego ni muntu ki naka bashakaga kandi ndikaza gapfa hanyuma bakaba bizeye yuko n'umukobwa azazanye azaza afite kano ako badata bara bagenzuzi bakomeye nigeze kubivuga nubwo no bivuga abantu bakagira ngo no gushire ukisone badata barebaga amabere yonke uyu mugeni yego n'uyu mukwe yego bakareba ibibero byamukikiye yego twe n'abarumuna bacu yego turi mu kureba ibibero by'uyu mukobwa n'amabere okay ambo okay warugize uti twebwe tureba gusa twebwe ibibero tureba badata barebaga amabere yonke ejo bagiye kubakana uwo bagiye gushakira umuhungu cyangwa umukobwa yego bakareba n'ibibero byamukiki yego ariko kari yakana karirindane twebwe kuri none aho byafiriye ibyo twirebera ku muhoga yego ari ibyo bibero ari ayo mabere tureba yuyu tugiye gushaka ni iyi attractive navuze yego tukirengageza active kano kano kari mwindane yego niyo mpamvu ibintu byacu ingo nishi zifite ibibazo niyo mpamvu hari akantu mbabare ansoma hano yego nigeze kwandika karabura ngo nubwo hari ibyo mwakuyeho birakunda yego ariko hari ibyo mutazakuraho ngo bikunde yego mwakuyeho umuranga mwakababyeyi inkoni yo kubashingira birakunda yego ariko timuzakura